Muraho neza abakunzi ba Bookcrafts 215 mbahaye ikaze kandi ndabakunda cyane nk'ibisanzwe abashasha namwe turabakiriye kandi rwose turabishimiye cyane muzagumane natwe pe uyu munsi rero video tugiye gukora ni video ibereka ukuntu twakoze amavaze aya mavaze rwose namwe murayabona si ngombwa kwirirwa mvuga amaso arababwira rwose n'amavaze akoze mu majerekani rero tudatinze reka turebe ukuntu twayakoze twagiye nkuko bibona rero tugiye gukoresha injerekani isanzwe injerekani izingizi nyine ukoresha mu rugo nk'ibisanzwe ariko hanini turibanda ku injerekani yamenetse nkuko mwabibonye hariya nayikoresheje nakoresheje ijerekani yamenetse ni ukuvuga ngo ushobora kuba ufite ijerekani mu rugo yamenetse ijerekani uvuga uti wenda se ngiye kuyijugunya kwa kundi uvuga uti ngiye gufata amajerekani yamenetse noneho ntiyajugunye oya ntago aba ari ngombwa kuyijugunya ushobora gufata ijerekani yawe y'ikimene rwose ukaba wayikoramo ivaze kandi ikavamo ivaze nziza cyane ukuntu rero tugiye kubanza nabanje kwanza nca umurongo nca utuntu tw'uturongo tw'utudizayini mwatubonye ni ukuvuga ngo kuriya niko nshaka ko ivaze yanjye iza kumera igikurikiyeho rero ni ugukata nakoresheje icyuma gishyushya kubera yuko ijerekani iba ikomeye cyane ntabwo ushobora nyine ntabwo wahita ujombamo icyuma ngo ihite ikatika gutya oya bisaba kugishyushya ubwo nyine ufite imbabura hafi aho ngaho cyangwa se kwiziniyeri hafi aho ngaho ushobora kuyikoresha ni ukuvuga ngo ubungubu ikigiye gukurikiraho ni ugukata injerekani yose nk'uko muri kubireba ikarangira hanyuma rero kari akantu ubonye ko hejuru kavuyeho kafite undi mumaro kari bukore ariko turaza kubigarukaho nyuma ubu tugiye kubanza twibande ku injerekani yacu ikigiye gukurikiraho rero noneho ni ugukata iriya jerekani yacu hahandi nari nashushanyije twa tudizayini nari nakoze noneho nkayikata neza ku buryo nyine ikomeza isa nka turiya tudizayini hanyuma rero murabibona nyine unamaze kudukata neza murabona ko ivaze yazanye yahindutse ukundi kuntu ikintu kigiye gukurikiraho ni uguca utukobo munsi y'ivaze ngira ngo murabizi nk'abantu wenda uba ushaka gutera mugenda ashaka guteramo indabo za nyine za ziri natural zitari artificial ni ukuvuga ngo biraba ngombwa ko nteramo itaka nshyiremo indabo nindangiza njye nzivomerera niyo mpamvu ngomba gucamo turiya twenge kugira ngo amazi ajye abona ahantu aca noneho nyine ururabo rukomeze rukure neza urabizi amazi yabaye menshi nanone rushobora gupfa hanyuma rero etape igiye gukurikiraho ni ugusiga amarangi njyewe nahisemo irangi ry'umweru ushobora guhitamo irangi ushaka bitewe n'irangi ukunda ariko njyewe nkunda umweru cyane pe nyine niwo nahisemo kandi n'ubundi naje gusanga n'ubundi biri buse neza rero ikikurikiyeho ni ugusiga irangi ukarisiga neza rikanoga nta binogo bigiyemo mbega ku buryo umuntu ashobora no kwinjira akaba atabona ko yavaze yawe ntahita abona ngo ni injerekani ikintu cya mbere ashobora kubona ni ubwiza bwayo reka noneho rero dusiga amarangi noneho tuze gukomereza kuri etape iza gukurikiraho maze gusiga inyuma nanasize hagati hariya mo imbere kubera yuko urabizi n'ubundi iyo ushyize itaka mu ivaze ntabwo rizamuka ngo rigere hejuru cyane nyine rigarukiramo hagati ni ukuvuga ngo ko rigarukiramo hagati
na hahandi itaka riri bube ritari hagomba kuba hasa neza kamem. Niyo mpamvu naho nyine nahasize kugira ngo nituza gushyiramo itaka ivaze ikomeze isa neza. Mwayibonye rero ivaze ko irangiye isa umweru, nyine urabona ko irapika neza, uretse hariya hagati nyine hazajyamo itaka, kandi n'ubundi nihajyamo itaka biriya ntabwo bizagaragara, ntabwo hari ngombwa kuhasiga. Hanyuma rero cya kindi nacyo cyagarutse cyo hejuru, kimwe nababwiye ngo ndaza kubabwira akamaro kacyo, nacyo tugiye kugisiga kubera yuko turi buze kugikoresha. Akamaro kacyo muraza kukabona mu kanya, gifite akamaro cyane cyane cyane. Nacyo rero igisigaye ni ukugisiga kigasanira n'ivase kigasa umweru, nyine ukabona ko nacyo kiri presentable, nyine atari ikintu cyagusebya cyangwa ngo cyite kigaragara ko ari ikijerekani. Mu gihe tukiri gusiga kiriya rero, mbere na mbere mbanje kubashimira mwebwe mwese mwafashe umwanya wo kureba iyi video, mbanje kubashimira mwebwe mwese mwafashe pene yo kuvuga ati reka dusubscribing kuri Abercrafts250. Ndashimira cyane cyane abantu banjye twatangiranye uru rugendo, ndashimira abantu bavuye ku Isimbi TV kwa Saben, ndashimira abantu bavuye kuri Chita Magic TV nagiye mbabona mwese, ndashimira cyane cyane nanone abandi bantu bavuye kuri Host TV Show, ndetse ndanaha ikaze abantu bavuye kwa Fani, kuko ndabizi namwe muri kuza kandi muri bashyashya. Ndabaha ikaze cyane, ni ukuri mwese ndabishimiye cyane kandi ndabashimira mbikuye ku mutima cyane. Murakoze, mwarakoze kandi ndabizi muracyakora. Imana ijye ikomeza ibamere imigisha, ibahe imigisha myinshi cyane, kandi rwose ni ukuri muzagumane nanjye. Ntago nzigera mbatenguha, nzajya mbakorera ibintu byiza cyane, nzajya mbaha content mwifuza, mujye mukanda muri comment mumbwire ibyo mwaba mwifuza ko najya mbagezaho, ikintu wumva wenda ufitiye amatsiko wibaza uti umuntu yagikora gute, ushobora gusanga nzi uko bagikora, ushobora kwandika muri comment mukampa ibitekerezo by'izindi video mwifuza ko najya mbahereza. Ni ukuri ndabashimiye cyane kandi mbikuye ku mutima. Ikigiye gukurikiraho ni ugukora, urabona aya mavaze ni umweru, ni byiza, hari umuntu ushobora kuyakunda gutya, ariko njye ntabwo nayakunze kuriya gusa ari umweru gusa. Ushobora, ni ukuvuga ngo etape ngiye gukora, wowe ushobora gukora icyo ushaka icyo ari cyo cyose, ushobora gushushanyaho akantu wumva wifuza gushushanyaho, ushobora gusigaho irangi rindi aho ushaka kurisiga, ariko njyewe nanjye mfite uburyo nshaka gukoraho utwo dushushanyo nshaka gukora, nyine ku buryo ivaze iza kuzisa neza cyane. Niyo mpamvu urabizi nkunda gukoresha tape cyane, niyo ngiye gukoresha ahangaha. Ni ukuvuga ngo icyo ndi gukora hano, ndi komeka tape ahantu nifuza ko irangi ndi bukoreshe ritaza kugira. Nakoresheje spray, murabizi ndayikunda cyane. Uramutse ubaye ufite igitekerezo cy'irindi rangi wumva ryari kuba ryiza, nabwo wampa igitekerezo. Ariko njyewe narerebye mbona spray, iriya spray ya gold ku mweru nyine biraza gusa neza. Aho rero nashyize iriya tape ni ahantu ntifuza ko ijya, ni ko kuvuga ngo ndashaka nko guca umurongo w'umweru. Muraza kubibona neza nimara kuyomekaho uko biri, wenda maze nko kuyomoraho ukuntu biri buze kuza bisa, nibwo noneho uri buhite ubisobanukirwa neza nk'umuntu waba wenda atarabisobanukirwa neza. Thank you.
ngira ngo murabibona rero ndasoje gusprayinga irange hasigaye komoraho ziriya tape abataba basobanukiwe wenda ndimo ndabisobanura mugiye guhita mubibona ngira ngo murabibona uko biri kugenda bimera hari abamaze kubibona deja uko biri kugenda bisa nyine nje ku bwanjye narabikunze cyane pe yingiyi niyo nakunze cyane nubwo ariyo nabanje ariko ni nayo nakunze cyane nimba uza kubona iki gitekerezo nakoresheje cya tape ari cyiza muze kubinyandikira muri comment mbega nimba mubona ari byiza mubimbwire pe kuko nanjye ntago nzi nimba uko mbibona namwe ariko wenda mubibona nshobora kuba nge ndi kubona wenda se nabona mbona ari byiza wowe ukabona ari ibintu bisanzwe ukabona nabirenze nyine munyandikire muri comment mumbwire uti wenda se iyi vase ya mbere yari nziza cyangwa se ntabwo yari nziza cyangwa se wari guhinduraho iki ngiki mbega n'ibitekerezo birakenewe cyane ntawamenya wenda nshobora kuzakenera gukora iyi design ubutaha ugasanga nk'ibitekerezo byanyu biramfashije kuba nayikora byiza kurushaho kurusha uyu munsi ko nayikoze noneho. Please muze kwandika muri comment mumbwire icyo muyitekerezaho, mumbwire uko muyibona muri make. Ivaze ya mbere nuko nguko nahisemo kuyidekora nuko nguko nta kindi gisigaye rwose gukora ifaze ya mbere irarangiye umbabarire umbwire nimba wayikunze muri comment ubimbwire cyangwa se niba hari ukindi nari guhinduraho ubimbwire ifaze ya kabiri rero ifaze ya kabiri yo iroroshye cyane nafashe spray ngenda sprayingaho nkora utudomo nabyo nabitekerereje aho ngaho ako kanya numvaga ko ngomba uko biri kose guhindura nayo ushobora kuba ariyo wakunze cyangwa se ukaba ubona wenda hari ubundi buryo nari gukoresha kugira ngo buriya budomo wenda se bize kuba bisa neza kurushaho cyangwa se ushobora kureba ukabona biri perfect ukabona ntago nkeneye kugira icyo mbihinduraho ukabona nyine ni byiza wayikunze ubwo muraza kubimbwira muri comment mumbwire uko mwayibonye iyo ngiyo yari vase ya kabiri ndakeka iribuze kuba isa n'iya gatatu ya ziraza kuba zisa zombi harimo ebyiri zisa gutya ubwo noneho nitumara gukora iyi ngiyi turahita tujya ku ivase ya kane. Vase ya kabiri rero murayibona ari nayo ya gatatu kuko ziraba zisa nukuri rwose mumbwire uko muyibona pe ndifuza kubona kumva icyo muyitekerezaho nimumbwire pe kuko nimwe nkorera ntabandi nimumbwire uko mwazibonye ivase ya nyuma rero ariyo ya kane nayo nuko nguko imeze iyo niyo design yayo ni nagiye nshushanya utuntu vya kumera nk'udusayiko utuntu nyine turaho dusanzwe nk'uko mubibona ni ukuvuga bwari uburyo bwo guhindura wenda se type de decoration kubera yuko hariya nari nakoresheje imirongo ahandi utudomo byari ngombwa ko wenda mpindura nkashyiraho ubundi bwoko bwa decoration niba wayikunze wabimbwira muri comment niba utayikunze nanone wabimbwira ukambwira uti wenda se wari kubigenza gutya hariya wari guhinduraho iki mbega ibitekerezo byanyu ndabikeneye cyane pe ikindi ntimwibagirwe kuza kumbwira ivaze mwakunze kurusha izindi buri wese wenda uko biri kose hano buri wese afite ivaze yakunze none reka tuze kureba ivaze iza kugira amanota menshi kuruta izindi ubwo tureta
Tureta tukonfirma ko iyo niyo vase nziza kurusha izindi zose. Muri make reka tuvoting. Nkuko muyabona rero ngaya amavase yacu ane yamaze kurangira yose ameze neza cyane rwose ubwo uko biri kose buri wese hano ari kuvuga ati aka niko keza aka niko keza buri wese hano afite ivase yakunze kuruta izindi uze kubyandika muri comment uze kubyandika hepfo muri comment mbega dukora amatora turebe muri aya mavase uko ari ane cyangwa se twavuga atatu kuko harimo abiri asa ni iyihe vase irenzeho izindi noneho ubwiza ikigiye gukurikiraho rero tugiye gukurikizaho urabona twashyize mitaka hagiye gukurikiraho noneho kugenda duteramo indabo cyangwa se igihingwa icyo cyo cyose wumva washyira kuko si na ngombwa burya indabo ushobora gutera igihingwa icyo cyo cyose wumva wifuza kuko nkanjye ubwanjye nkunda igikakarubamba cyane ntabwo kiriwe buremo hariya rero ngiye kusa nkubereka byibura ibihingwa bibiri cyangwa se indabo ebyiri ngiye gutera noneho ibyo gutera noneho etape yo gutera tuyiveho aka kanya rero ururabo rwa mbere ngiye kubanza gutera ni ururabo nkunda cyane kandi ndabizi n'abantu benshi murarukunda ni ururabo rwitwa cactus ntabwo ari njye nyine nikunda pe runo ururabo ndarukunda cyane n'umutima wanjye wose reka twizere ko tuzakora indi video rwarakuze rugera hejuru kuko nanjye ndukunda ari rurerure cyane urwo rero rwari ururabo rwa mbere nk'uko mubibona ivase yarangiye twashyizemo itaka twateye ururabo ni ukuvuga ngo kiraba gisigaye ni ukugenda tuvomera murabizi yuko hepfo nari nibagiye kubabwira ka kantu cyo kamaze ka kantu gaterekwaho ivase muraza kukabona ku mafoto hanyuma rero nk'uko mubibona nyine tugiye gusoza gutera amanoze tugiye gusoza gutera ibihingwa byacu cyangwa se indabo zacu ubwo ikiraba gisigaye ni ukujya tuvomerera murabizi ko twakase munsi mu mavaze ahantu amazi azajya aca ikindi ntabwo ivaze ifashe hasi kuko ifashe hejuru ya cya kintu twakase hejuru y'ivaze nakomeje mbabwira nkababwira ngo ndaza kubabwira icyo kimaze rero ndabashimira cyane ko mwakurikiranye iyi video ndabashimira cyane ko mwifuje kuba mwakwiga buno bumenyi nizere ko hari ikintu rwose byabamariye nizere ko ari bumenyi mwicaye mukavuga duti hari ikintu kizima twize hanyuma ndabashimira cyane mwese aho mwagiye muturuka ndabakunda cyane hanyuma mwibuke kuvotinga muri comment hasi iyo mavaze murayabona hariya ateretse ni kuri cya kintu nababwiye murakoze cyane rero ndabakunda cyane mugire ibihe byiza bye.